Hey, Olivier, komera, amahoro y'Imana bane nawe. Yego. Mwaje ryari se? Kwaje kare. Ariko muba muri mu kigo, muri ku rusengero kuri aho mwatinze gutaha. Twebwe se? Ariko se pasi. Dore ku gasheke se. Ubwo Tujye. urashaka gucece cyanjye? Oya. Ako pastor, hari akantu nshaka kwiyama hagati aho ngaho. Buriya wifashe mu rusengero ukajya aho ukanyatuza ngo naraye nsambanye. Oya, none se biriya ko ari Imana natwe iba yadutegetse, ko ari ubuhanuzi? Oya, icyo ko ari icyaha, njye mba ngomba kwiyumvikana n'Imana nkakihana. Unyatuza njyewe Ko pastor. Nibyo nyine, nese Imana yakubwira ngo watuze umuntu ukabyanga? Mako gasheke ndyeho. Niyo mpamvu nanjye. Ntumbwire se ko utama ku gisheke. Kongera kurya ku kintu cyanjye. Abantu ingana kuri ukajya ku Ngaho. Sambanye. Usambanye neza, niba Imana yabinyeretse nayikureka kubikubwira, nganyumvira. Olivier naguma ku gisheke. Genda wowe mwana. Olivier naguma ku gisheke. Ntabwo. Ejo ntuzaza kubatizwa, Olivier. Ntabwo nakiguze 500. Kubatizwa nzakwemeza. Ntacyo ntega kubatizwa se. Tubanza koma ku gisheke, nzakwereka yuko nanjye. Nakiguze n'abakristu bawe, nawe uzababwira baze gukora. Icyo ni do unyimye ku gisheke, Imana yamenye kimeze nk'urubingo, nanjye nzakwerekana, nzaguhindura. Noneho uzanyicira mu mazi. Genda po. Do. Oya, genda, ariko wowe genda sike. Nyine tugende, pasiteri ubu yanatubuze. Yanatubuze byo. Ko muri hano? Komera, komera. None Muvana. tube turi he? Ntabwo ari mwe bari bubatize? Twebwe. Twe tugiye kubatiza. Pasiteri arabica, yababuze. Nibyo nababwiraga ubu. None se mwibereye hano? Yategereje, amaze amasaha 2 yababuze, none mwibereye hano mushaka mwajya kandi ngo mugire ngo mugende munarerema mutagenda nk'abantu bagiye ku kiriyo. Nababwiye reka nigende, pasiteri wa Arimo urakoza wowe. Ubu koko aba bantu baza kubatizwa bari hehe koko? Ubundi ubuse pasi nabatumyeho ntabwo yababwiye? Reba amasaha abaye 2 maze kuri Yorodani, kandi twavuganye yuko ko bazazinduka. Ubu koko abo ni bose abangutse, mwebwe mwavuyeyo nze mbisi aho ngaho. Muraremba ntabya none sibya nebeke, muceceka aho ngaho. Ubu igihe nabategereje ngewe, amasaha 2 maze aha ngaha kuri Yorodani nababuze, twari twavuganye ngo ziba pasi ntabwo namubatumyeho, ntabwo yababwiye. Naryamye hariya, nahasinziriye hejuru yamwe. Reka tugire mfashe. Pasiteri, indirimbo tuyihagarike se? Murongera murayizamura. Noneho tube turirimba. Ubwo harabanza nde? Abanza ndetse niwe uri gutanga amategeko hano, ni njyewe ubabwira. Pasiteri nyine sinzi kumenya ntakera aratira. Ngano mwongere muzamure ya ndirimbo, mwongere muyishyireho. Nta bya none, nta bizaza. Cyangwa ugire vuba vuba, uririmbe vuba vuba. Yesu. Wa mbere naza. Harabanza nde? Nta bizaza. Abanza uwo muhungu. Azananya Yesu. Yewe, nabya none. Nta bya none, nta bizaza byazananya na Yesu. Nta bya none, nta Uzamure indirimbo bizaza ariko. Yazananya na Yesu, nabya nabya. Mwami n'Umukiza mu bugingo bwawe. Nabizaza yazananya na Yesu, nabya none nabizaza. Kubatiza mu izina rya Yesu Kristo, abandi bakamusanga umunani, bakamutera icumu mu rubavu. Nabya none. Akavamo amazi akagwa mu maso y'umuntu. Ntabwo ari mu izina rya So cyangwa irya na Yesu, haleluya, nabya yazananya na Yesu. Muzamure indirimbo ariko, muzamure indirimbo. Nabizaza yazananya na Yesu, haleluya, nabya none. Undi naza. Nabizaza. Undi naza, ariko mureke kunyicisha izuba. na Yesu. Undi yaje, ngwino. Mugire vuba, mwagize kunyereza ako muratinya amazi muri. Yazananya na Yesu. Kwemera ko Umwami yaza kubera Umwami n'Umukiza mu bugingo bwawe. Nabizaza. Kubatiza mu izina atari irya Yazananya na Yesu, nabya none. Humura, humura. Zaza zazanyanya. Humura, humura. Undi naze, undi naze, undi naze, undi naze. Ntabikora. Ntabwo nkubatiza rero nihiyeze urundi. Oya, mbatiza ntari. Turagira aho tubanze tujye kugira n'ubundi kugira ngo wowe n'ubundi wabatijwe abahanaguriwe ibyaha bye byose, nitumara kugira ugaruke ubatizwe ibyo uhanaguriwe. Oya, banza ubatize. Ese ninkubatiza ukagira nawe urumva utabukoze icyaha? Ntabwo mucikariza. Ntacyo, ngiye kukubatiza mu izina rya Umwana w'Imana Yesu Kristo, itari irya so cyangwa irya nyoko. Humura, humura. Things say they white. Muririmbe indirimbo, muyizamure we, muzamure indirimbo. Pastor, duhindura indirimbo nawe. Muririmbe 88 mu gakiza, numva Yesu anyemeza. Undi naze, undi naze, undi naze. They take in there. Ugiye kubatizwa mu izina rya Yesu Kristo, ntuzongere gutendeka bwa bahungu. That's Lipopo. There are so many cultures that. Fúnkẹ́ tó sínú rẹ̀ ó tiẹ̀ ti jáde. She what? Blood of Jesus. Blood of Jesus. See my head, they go inside this place. This guy, they give me linear cup. See, see. Ntabwo ndi undi naze. Ibyaha. It is smoke Igbo. God have mercy upon us. Ngwino, humura, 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 ngwino. They take in there. Yego komana ko ndawe uri muremure. Ntuzongere gutendeka wa mukobwa, wa muhungu nako mugende mugashaka n'undi naze, n'undi naze, nawe uraje. Things say they white. Yamabari y'ibyaha. Kubatiza mu izina ko ntabwo ari bwahise nshaka mwica. Oya Pastor, none se wambatije mu izina rya Ya myenda yose yambabari. Mw'ijuru. Cyane. They take in there. Ariko rusanzwe twaye gusera kinyuma ku gisheke, nanjye kanyimike kanyimize mu mazi nabikibwiye. Ako nshaka mwice ni uw'iwanyu, yanyimye ku gisheke. Muzaze tumwibuke, muzaze tumwibuke. JJ Wack.